alhamdulillahi rabbil alamin ugushimwa ugusinyizwa nta wundi bikwiye uretse allah subhanahu wa ta'ala allah we iyo turwaye ni utuvura mbere yo gutekereza abandi baganga ugiyoboka ko allah subhanahu wa ta'ala ari we muganga w'abaganga wa idha maridtu fa huwa yashfini iyo ndwaye ni umvura wassalatu wassalamu ala habibina mustafa muhammad salawatullahi wassalamu alayhi wa ala ali wa sahabihi wagaragu imana turakomeje isomo ryacu rya ruqya mu gitabo cya imam Diyauddin al-Maqdisi aho tugiye kurebera hamwe uburyo umuntu yivura twavuze ku ndwara zigiye zitandukanye twavuze ku marozi ibimenyetso by'amarozi tuvuga ikijisho kibi ibimenyetso byacyo n'ibindi byose bigiye bitandukanye ubundi twakavuze kubigendanye n'amajini ariko ndatinya ko isomo ryaba rirerire kandi no kuba tugenda dusohoka mu gitabo si byiza nam hari abantu bafite amajini atandukanye ijini naryo rishobora guturuka kuri cya kijisho kibi cyangwa se mo kimwe rigaturuka ku marozi n'inkuko kandi ushobora kuba ritora mu muhanda rikakubera ikigeragezo dufite ibigeragezo cyangwa se byinshi bitandukanye dufite amakuru agiye atandukanye ku bantu bafite amajini rimwe na rimwe umuntu agiye kwihagarika ahadakwiye ajya muri toilette adasomye duwa ajya ahantu mu mabuwate n'ibindi byose ahashobora kuba yakura imyanda nk'iyo ngiyo fanaudu bila mina dhalika dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ayiturinde usibye ko bumwe mu bwoko bw'amajini numvise ushobora kuba bwarakwirakwiye cyane amajini y'inkundo nibyo bakaba baragutereje ibintu by'amarozi ariko ijini kajyaho rikagukunda rikagukunda ari cyo twita masa ashiq rikagukunda kugeza ubwo rimwe na rimwe rikubuza kurongora cyangwa se rikagutera guhuga umugabo n'ibindi byose bishobora kuba abantu ibi turabivuga kugira ngo abantu bamenye kwikinga bamenye kwiragiza Allah subhanahu wa ta'ala mu byo bakora byose ikindi abantu bave mu byaha kugira ngo babashe kubona iyo ngabo ibarinda ikabarinda ibyo bibazo n'ibigeragezo byose bashobora kuba bahura nabyo ntabwo tubivuga gutyo gusa abayisilamu nama amajini ariho amoko menshi agiye atandukanye iryo watora mu muhanda rikakubera ashiq rikagukunda iryo rishobora kuva mu miryango yanyu bite nuko baterekera cyangwa se bagira iby'amajini rikaba ryakubera ikigeragezo n'icyo ngiso gahora urota buri munsi uri mu mibonano rota abantu bambaye ubusa ugahora uri mu bintu bigiye bitandukanye bigaragara ko ufite ikibazo ngaho umugabo we ntumwiyumvamo cyane bigakabya nta yindi mpamvu atari ibindi bibazo wenda mufitanye inda zikavamo cyane bikurikiranye bigenda n'inzozi bifite ibimenyetso bihura byinshi nk'uko ushobora kwegera benshi mu bamenye bakaba bagufasha bakagusobanurira icyo kintu ariko ibi byose turabivuga ntacyo biri cyo mumfashe mujye munyumva ntacyo biri cyo kuri wa wundi ugandukira Imana ndavuga iki kugandukira Imana wa wundi ubahiriza amategeko y'Imana na wa wundi uzirikana azikarize amaduwa ya mu gitondo amaduwa ya nimugoroba ibi byose ntacyo biri cyo wa wundi ugandukira Imana ibi byose turabivuga kugira ngo abantu bagandukira Imana turavuga kugira ngo abantu biragize Imana abantu tubabwire ko surat al-Fatiha ari ruqya izabarinda ibibazo byose bayikoreshe no gutekereza ngo ushobora kuba narwaye reka mbaze shekh ko narwaye abantu bose ndakeka mumbaza ko shekh ubwo sinaba mfite ikijisho shekh ubwo sinaba mfite uburozi shekh ubwo sinaba mfite ijini ntabwo nakubwiye ngo urarifite sinakubwiye ngo ufite ikijisho sinakubwiye kuko ibyo ntabwo ari domaine yanjye nge domaine ni ukukwigisha uburyo ugomba kwikinga no kwigisha bimwe mu bimenyetso noneho ukamenya ko ugomba kwivura waba ufite ijini cyangwa se udafite ijini waba warozwe cyangwa utararozwe kubera ko iyi ni ibada ni umuti ukesha rabbal alamin umurezi wa byose ariwe Allah subhanahu wa ta'ala kuwukora wandikirwa idua iyi ruqya mwumva uyikora urwaye cyangwa se utarwaye ni dua kandi dua nk'uko twabibonye ifite ifayide ebyiri imma Allah kukuraho cya kibazo wari ufite cyangwa se kugukuriraho amakuba aremeye kurusha icyo kibazo wasabiraga cyangwa se mu kimwe akakubikira ibyiza zakugorora ku munsi miruka kuri iyo mpamvu ntituvunike nama reka rero ntidutinde tugiye kurebera hamwe uburyo bwo kwivuza ukoresheje surat al-Fatiha turibuze kwifashisha hadith
yakharija akesha amihi akesha se wabo aho atubwira ati aqbalna min inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam twatandukanye n'umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam alayhi nuko tuza kugera mwimwe muri karitsiye z'abarabu faqalu baravuga bati عندكم دواء اسمنا بمفتي أمتي أو رقية كم قصي أمون وابزي قكرة رقية نعم يني دليل إتو غرا غرزاكو ديمي كوبازا أمونوكو يابزي قكرة رقية أريكم هنكو نايبا بجيه رقية رقية ويكوري ني نيهوتا إتشاي نيو إفتنغو فكويراكو أري مطر أما يجيب المطر إذا دعو إسنين دوا سويزا ugoswe igihagoswe ni Allah subhanahu wa ta'ala barabaza bati a'indakum dawa ese mwamufite umuti ni na David twereka ko byemeye gusaba umuti ariko ugusaba ukabwize ko aribuze kuguha umuti wemewe na sharia kuri iyo mpamvu iyo umuntu yamaze kwitwa ngo ni umupfumu iyo umuntu asa nkaho ari umupfumu mu rwego kurinda idini ryawe ntiwemere kuba wajyayo kabone niyo waba utazi neza ijana ku ijana ko ari umupfumu kubera iki man atakahina kujya ku mupfumu bibyo nyine birahagije kuba ubukoze icyaha kujya yo gusa kubera iki impamvu ari icyaha bifite ingaruka ashobora kukubwira cyangwa se akakubwira ukumva ibyo abwira abandi bikagutwara rimwe na rimwe kanaguteza amagini azatuma ugenda uho uhoriwe barabaza rero bati a'indakum dawa ese mwamufite umuti aw ruqya cyangwa se umwe muri mwe hari wabo zigukora ruqya Allah nuko bakomeza bagira bati ese muri mwe hari wabuze gukora ruqya basobanura ikibazo cyabo fa inna indana ma'tuha fil quyud dufite umuntu ufite ikibazo cy'ubwenge twanaziritse yani dufite umusazi twaziritse ka tubivuga mu kinyarwanda gitomoye dufite umusazi twaziritse ariko ubundi ma'tuha no umuntu wacanganyikiwe no umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe faja'u bil ma'tuh bifil quyud nuko bazana wa murwayi aziritswe wa murwayi wacankanye cyangwa se wa murwayi ufite ibibazo byo mu mutwe uziritswe faqara'tu alayhi fatihata alkitab thalathata ayyam ghudwa wa ashiya nuko musomera surati alfatiha baislam murabyumva musomera surati alfatiha faqat surati alfatiha najega musomera igitondo n'ikigoroba mbikora iminsi 3 lika tubisubiremo kubera ko abantu bazi surati al-fatiha bazi surati alhamdu ariko bashaka kwemera ko ari umuti ubu ndamara kubivuga duhindukire ngo shekhe ni gute twakora ruqya ngo ni gute se surati al-fatiha twayikoresha dute kandi hadith iratomoye irabisobanura faqara'tu alayhi fatihatu alkitab thalathatu ayyam ghudwa wa ashiya nuko musomera surati al-fatiha iminsi itatu igitondo n'ikigoroba wa ajma buzaq nuko nkakusanya amacancwe yange nkajya nkakusanya amacancwe yange mu kiganza fa ajma buzaq nkakusanya amacancwe yange thumma atful nyuma nkacira mu kiganza narangiza nkamusiga uko maze gusoma surati al-fatiha nkacira amacancwe mu kiganza nkamusiga rumva surati al-fatiha yisome inshuro zirindwi yisome inshuro makumyabiri n'imwe yisome inshuro ijana n'imwe icyangombwa ni ukukora witiri inna allaha alwitira allah ni igihabwo yuhibbu alwitra kandi akunda igiharwe bikore inshuro nyinshi surati al-fatiha cyangwa se n'indi sura qul a'udhu binnasi nk'uko nazo tuzazireba uburyo nazo ari byiza kuzikoresha qul a'udhu binnasi qul a'udhu bifalaqi qul huwallahu ayatul kursi ariko reka twige noneho surati alhamdu فتحت الكتاب ثلاثة أيام غدوة وعشية سورة الفاتحة إمينسي إتاتو إجي توندو نيتي غروب نيتي مين يتوكيوكو إمينسي تاتو نابو مونا كورا رقية ومنسومي نو كورا رقية إمينسي تاتو غصة نو كورا رقية إمينسي لينو كورا رقية كو جيزي جي همو ناتيري كو ناتيو هومجي مكو تقوى بفوزي ندعا كان دي أسو ندعا نابو هومجي أري مري عبادة إمينسي تاتو ونيو يكوزي كان داقا كوري جيتوندو نيتي غروب ubishatse wanakora inshuro eshanu zisora nk'uko twazitegetswe bitewe n'ikibazo uburyo ugiye uburemere iyi surati al-fatiha bagaragara ku Allah subhanahu wa ta'ala umma al-qur'an
niyo nyina wa Qur'an, niyo nyina w'igitabo, niwe niyo ikusanyirwa, yani ni sura ikusanya amawaidha, inyigisho zose ziboneka muri Qur'an. Kubera ko Qur'an yaje mukhtasar, yaje mu ncamake ivuga sije eshatu, ivuga Imana turi kumwe, ikavuga kwemera intumwa z'Imana, yarangiza ikavuga al-wa'd wal-wa'id, ibyo tuzagororerwa nibyo tuzahanwa. Kuri iyo mpamvu rero bagaragu biteka Allah subhanahu wa ta'ala, iyi sura yitwa ashafi, yitwa umuti, ni gute dutandukana nayo? Uyu musahaba rero katubwira ati, ari we ammi kharij, katubwira ati ammi kharija, katubwira ngo iyi sura nayikoze iminsi itatu, igitondo niki n'ikigoroba, nkusanya amacanshwe yanjye, namara gusoma nkakusanya amacanshwe yanjye mu kiganza, yani nkakira mu kiganza nkahanagura umurwayi, faka anama nashita, ahaguruka nkaho atigeze arwara. Ibyo narabikoze, ahaguruka nkaho atigeze arwara. Urumva umuntu yaje ari umusazi aziritswe iminyururu, nuko ndanje ndabwira ati fahatuni jahala, ngaho ni mume ishimwe. Iyi ni dalili itwereka ko byemeye gusaba ishimwe igihe wakoze ruqya, ariko udasabye ishimwe ukabikora kubera Allah subhanahu wa ta'ala, nibyo bifite ibihembo bihambaye. Cyane ko abamenyi benshi asalafu salih batwereka ko umuntu kwicara agafata ruqya akayigira nk'akazi ke, ntabwo ibyo bintu byigeze biba mu bamenyi bacu batubanjirije, akabigira akazi asabiraho igihembo ntabwo byigeze bibaho mu bamenyi batubanjirije. Aho ngaho ndagira nkubwire yuko uri muri uranicukurira icyobo, kubera ko uzageraho ujye ubeshya n'abantu, uzageraho nasallallahu salamat alafia, ntabwo nshaka kwinjira muri niya zabo, ariko nam aho byatunguranye ni serivisi bagusabye itunguranye ishobora kuba, ariko kubigira umurimo ntabwo bikwiye, cyane ko tutabisanga mu bamenyi batubanje. Faqalu, baravuga ati bamaze kubaha icyo gihembo, isalu nabiyye sallallahu alayhi wa sallam, mubaze kuri rasulu sallallahu alayhi wa sallam ko byemeye kuba twabona iki, ko byemeye kuba twakwakira iki gihembo. Faqala rasulu sallallahu alayhi wa sallam, aravuga ati kul, ewa nimuryoherwe, kul ni muryoherwe, mu kinyarwanda kiza twavuga tuti ni muryoherwe, kuko niba abantu bahabwa inyishu, bahabwa igihembo, bahabwa ishimwe kubera ruqya batil, kubera ruqya y'ubuyobe, kubera ruqya ya shaytani, ruqya niba bapfumu bahabwa igihembo, laqad akalta bi ruqyati alhaq, icyo gihe mugiye kurya ugiye kukirya mukuri, ugiye kukirya yani ari ukuri kwawe Allah subhanahu wa ta'ala yakugeneye. Kubera iki? Kuko abantu batanga amafaranga haira, amafaranga menshi ku bantu bapfumu, ariko waza kumukora ruqya kwanza kubera ko abatanayemera, avuga ati reka mfe kugerageza kugira ngo azakumenyere ishimwe, bikaba ari ikibazo. Kugeza ubwo byanateye n'abantu bakora ruqya kuzajya basaba igihembo cyane, bakakubwira simpaguruka mpaka ibihumbi ijana n'iki, kubera iki? Kuko bazi ko abayisilamu bari tayari kujya kuyatanga mu bapfumu, ntibari tayari kujya kuyatanga kuri Qur'ani. Ariko abayisilamu, iyi ni khiyana, ni ubuhemu dukorera idini ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Mumfashe, nubona umwana ukunda Qur'ani ujye umushimira, umwishyure minerivare, umumenye kurusha n'uko umenya abana bawe batiga Qur'ani. Unaka albaraka, aho niho uzabona umugisha. Bisilamu, nitwubahe Qur'ani, nitwubahe amagambo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Nubona umwana wayifashe Qur'ani kabone yaba atari uwawe, umuhe agaciro, umwegeze imbere, umwereke ko umuhaye agaciro, n'abana be babibonereho. Nubona umuntu w'umumenyi ukunda idini ryo, umuhe agaciro. Waman yu'azzimu sha'a'ira Allah fa innaha min taqwa al-qulub, kubaha abamenyi ni zimwe muri dalili zigaragaza ko taqwa al-qulub, ufite imani, ufite taqwa ku mutima wawe. Ariko se abantu bari hehe? No kubaha ibirango by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, adhani ratorwa abantu bagakomeza amafilime,
Ya Allah. Abantu babona umumenyi wa Kiisilamu ngo ngosehe naraje dore wa babashehe ba yapi kweri unananirwa no kubaha ugusarisha kandi yo sala ayiza kujyana muri aljanna ubuse kumunzani wawe ntiyabahabura igikorwa kimwe kugira ngo njire mu ijuru ugasanga iswali igomba kukurokora ariya wa mushekhe wahoraga utuka mbabari umbwira uburyo izakujyana mu ijuru wewe gusengesheje abantu twigarukeho nama nibyo natwe abashekhe hari uburyo twitwara tuba abantu batuvogera ntibikwiye ariko ibyo ngibyo nimukabire twebwe twubahe iyi ilmu bafite waman yu'azzim sha'air Allah abubaha ibirango bya Allah harimo nabamenyi bizi dini basobanukiwe idini harimo abo bana bahifaje Qur'an fa innaha min taqwa alqulub ni bimwe mu bigaragaza taqwa ariko no mumenye nawe mbere yuko umuzamuri intera mbere yuko muhakaribu banzurebe ngo ninde kubera ko natwe araho turengera tukumva ko kuba umuntu yarifaje Qur'an kuba umuntu ari shekhe umuha abakobwawe ngo bicarane hariya ngo bicare bidagadure inna lillahi wa inna ilayhi rajiun aba bakobwa uwo mumenye na akabyemera bisilamu dusaba Allah subhanahu wa ta'ala tuyobore zinayo iri no mu bintu bitwanduza tukanabura iyi uru rukingo cyangwa se tukabura ingabo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kagombye kubona gute wabona ingabo ya Allah wirwa yivuruguta mu byaha nk'ibi ngibi ni gute wa bayisilamu sabe Allah subhanahu wa ta'ala tuyobore kana duherezo ryiza inshallah turakomeza turebe indi hadithi turebe uburyo rasulullah sallallahu alayhi wasallam atwigishije kwivurisha dukoresheje surat al-fatiha dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yabishimira nanjye akanyishimira.